kureba ubusa bw'umuntu ntago ari ibintu biri big deal ariko urumva mu Rwanda iri kubona umuntu w'umukobwa yambaye ubusa noneho hakazaho no kuba ari kwikoresha ibintu ashiramo ibintu by'amacupa n'ibiki ukabusanga undi mukobwa ari kubwira undi ngo ngwino nguhe kurumva hari umwana ushaka kureba uriya muntu yaranamukunda akavuga ngo umukobwa mwiza ariko nawe agahita avuga ati niba uriya mukobwa yarakoze ibi why nje ntabikora bivuze ngo niba uriya mukobwa asa kuriya akaba yaranze abahungu baramubabaje nanjye ushaka kuzambabaza so niyo mpamvu rero nanjye ngomba gukora nk'ibyo Emeline yakoze so rero niyo umva ushaka gusanga ari depression sibyo cyangwa ugasanga ari bya bindi abakobwa nyine bumva ari ibintu nyine by'ubunyamujyi kuba imva yakora biriya bintu ari ibintu nyine biri fun urumva ariko biriya bintu n'ubujiji muri make naga ari ibintu by'umukobwa w'u Rwanda yakaba yafata agashira icupa rye mu myanya yiwe y'ibanga abenshi bati abona igitsina gore ngo yadusebeje niwe wisebeje ntabwo yasebeje igitsina gore kuko igitsina gore cyose kishiramo icupa ariko ngabo mwagatukisha bose ariko ibyo bintu abimwe gatukisha bose ubu umugabo niba mubona yambaye ubusa mu muhanda agenda yambaye ubusa bivuze ko n'abandi bagabo bose bagenda bambaye ubusa niba umugabo atarera abana bivuze ko n'abandi bagabo batarera abana ntabwo ibyo bintu ngenge mbyemera buri muntu n'ikiciro cye niba wasebye niwe wisebeje sibyo ahubwo abana bayasebeje buriya n'umuryango we kuruta twebwe abagore sibyo ubanga atarakoze ngo imigenzo ya kinyarwanda n'umuntu wabonye se byarabaye cyabonye bitarabaye ariko ndakwiyamiye urumva ndashaka kugira ngo ubitandukanye je nabonye nta kibazo afite nabyo nge ubwo niba wabibonye se ko nta kibazo afite uri umugabo nyine ubwo niwabonye ko ntacyo ubwo ntacyo ubwo wabonye ameze neza wabonye ameze nkande ugereranyije nabuze nta numwe enda ngo naye ndaza kujya muri ibyo n'ibiki n'ibiki umuntu niwe ugenga ibintu byiwe nanjye nindangara nyine ubwo bazandangaza nindangara bazandangaza abagabo nano bihuriye urumva icyo gihe wari utari ukwizera umuntu wawe ugomba kuko sinibaza nge uri umugabo wanjye uri umugabo cyangwa se umugabo wawe akagufata video ukajya kubona ukabona yagiyanze nge nagufungisha Vestine numwe mu baririmbyi bahimbaza Imana hano mu Rwanda ku by'ubukwe ngira mu kanya nibwo nari mbonye ifoto isohoka isa nkaho koko ari byo byerekana kuko ngo yakoze umurenge mwibanga rikomeye cyane frase buriya yaba ari ikinyoma abanabonye ari umu YouTuber wabivuzeho nawe abyemeza uriya mwana se yakundanye yiga oya nawe imbaza ibintu by'urukundo rwe harya amaze umwaka ari hanze Yambi kuri Okunda Iris TV Rwanda ni umunsi mwiza ni Imana iba yawuduhaye duhumeka tumeze neza turi beza ni Iris TV ni Blaze the Radio Guy ndi kumwe n'umukobwa ndetse w'umumama bajya bavuga ngo abakobwa bose buriya harya bari abadamu Clara uko abadamu nabo abakobwa umeze neza every day I need a bro Clara uratangiye akamaraso yahise kujeho amena ariko Imana ijya kukurema n'ubundi yaragutanaze yaragutatse umva we dukore ibiganiro wareka tuganire neza ariko ntangiye nkubwira Clara urabizi kuri mwiza yego cyari umuginga oya mbwiye reka dukore ikiganiro mwana oya nge ndi tayari bunanatangiye ndashima Imana yandemeye yego ntago ubizi wowe ntago ubizi kuri niba nsa n'Imana of course ndi mwiza all right ndakwakira rero kuri Iris TV ni igihe nari ntegereje nk'amezi nk'atandatu urabizi ndagutitiriza byatari buri munsi uratitiriza ubyakiriye gute kuburi hano rero uratitiriza pengereka mu bweba abantu ibaze ko ansanze ahantu nkorera imisatsi muraza kunyihanganira kuko sinzi n'ukuntu meza yacyenda si Clara ushaka gusa gute nakundi reka dukore ariko barumbwire utere tute ukuntu hatiriza mumenye ngano hose bamaye ibiganiro yibubi uziko umeze nka muntu usaba umuntu ngo wambare ko ndi imfubyi amusaba ikizo ubwo gwara batipe ngo y'ubutare ngo bateretaga haba wambare ko ndi imfubyi Emile yizi Butare cameraman wanje yizi Butare ni kaminuza umva ko ibyo bintu arabizobereye sibyo Emile azi ibyo ari byo mwaka mwiza rero mwaka mushya muhire Clara kuri wowe akazi umwaka ushize byagenze gute umwaka ushize wagusigiye sura ubu kugeza ubu
niki nyine nihe shusho ufite ya Clara TV show? Ubushize byagenze neza binagenda nabi nyine umva naga ibintu byose biba ukuntu bishaka ariko mu buryo wenda bwo kongera wenda abantu bariyongereye ikindi amafaranga yiyongeraho kandi umva nicyo tuba dushaka kuri cano muri rusange. Mu buzima naho meze neza ndashima Imana nta kibazo mfite nagiye muri 2025 meze neza. Ako uyu mwaka ngutangiye n'ibintu bidasanzwe. Uyu mwaka ndabona uzarutubanza nono buruzajya gusoza bimeze bite? Ari umuntu twese tuganira ambwira ati uyu mwaka ati nge ndawusoje ubu ningiye 2026. Biteye ubwoba ngiye hari ibintu ndeba nyine nkahita mbona nanjye byansize pe. Yawe ntibyagusize wowe? Ntago navuga ko byansize. Nge ibintu byose ndabyemera ku isi ko bibaho. Nta wari uzi ko Los Angeles yashya. Kugera ubwo firefighters abarwanya bano bazimya bibananira. Kandi Los Angeles ni wo mujyi wa mbere ngufite uburyo bukomeye bwo kuzimya technology yo kuzimya umuriro inkongi y'umuriro. Ariko byarabananiye. Isomo wabonye nirihe? Oya ni igihano cy'Imana. Mu bintu byose dukora tuba tugomba gutinya Imana sibyo? Tukayitinya kandi tukanayubaha. Urumva rero niba ushaka kuba waza hano ukavuga ngo Imana nta kintu imaze nta idahari n'ubundi wabaho uri kwishuka cyane. Ushaka kubaho ariko ukabaho utariho. So rero urumva twese tuba tugomba mu bintu byose dukora pe turakosa turabantu turakosa ariko tuba tugomba no kumva ko Imana ari igena ibintu byacu byose. Baza Imana ire mu muntu ukabyara umwana ari mu nda ya mama we ariko ugasanga umwana avutse asa nawe cyangwa na mama wawe. Ni ibintu biba birenze. Yego. Hari ubwo hari abashaka kubihuza nawe isuzanamo Imana hari abari kubihuza ngo ni iherezo ni impera z'isi sigiye kurangira. Wewe wabyakiriye gute? Isi kubigiye kurangira byo ntacyo nabona bivugaho kubera ko igihe cyose urumva tumaze igihe kinini bavuga ngo isi izarangira Yesu agiye kuza gutya na gutya ariko urumva nyine tugomba kubaho twiteguye tuvuga ngo ejo nejo bundi birashoboka ko byaba kandi iki ntago tugomba kurebera ku bandi bantu. Ushobora no kurebera kuri Amerika urumva ushobora kurebera kuri Amerika ariko ugasanga wowe utinze ku bya Amerika ariko ibyawe wenda nta nubwo uzi uko bihagaze. Ni nka ko kundi ubona umuntu ngo yacumuye ukamutindaho kandi wenda afite ahantu ari buze kwihanira wowe ukiri muri ibyo ngibyo byawe tu. Urumva rero muri mwaka wa 2025 tugomba kugira ibintu nyine duhindura kandi utagendeye ku bantu. Urakugendera ku muntu nicyo kintu cya mbere kibi nabonye. Wowe yubaye wowe bikurinda ibibazo. Ariko iyo ushatse ku wundi muntu usanga uri kujya mu bibazo wa muntu watarimo kandi wowe kwakushaka kwigana we ugasanga uri mu bibazo. Icyo cyo ndagifata. Ariko ikindi kintu nanibajije wowe Clara mu maso uri mutoya urasa nkaho nyine imyaka si myinshi nuri umukecuru. Hari umuntu wavuze ngo iherezo ry'isi ku muntu ni urupfu. Ni ukuvuga ngo iyo upfuye isi yawe birangiye. Ngiye nanjye reka mubwiza ukuri ngiye Imana imbabari rero umva nawe ushaka kujya mu bintu by'Imana n'iki ibintu by'Imana bigiye mushobora no gucumura sibyo? Ariko nanjye iyo mbirebye mbona nyine iyo umuntu wenda apfuye ngiye ukuntu nyenya mbyumva yavuga iyo umuntu apfuye mba numva nyine nka roho iyo uwo muntu upfuye bajya banga roho yari nzima ijya mu ijuru. None iyo umuntu itari nzima ngo ihita igikuzima. Mba numva rero nk'iyo roho yari muzima ihita ijya wenda nko mudamu uzasama ukavuka bwa kabiri. Nge niko mba numva nyine nge niko njya mbitekerezaho kuko hari igihe wenda ushobora gusanga wenda nka roho yawe bari nzima ushobora kuzajya nko mudamu uzatwitira wenda nko mu Bushinwa cyangwa se muri Amerika ukavuka nyine uri ahandi hantu nyine uri mushya. Ariko aho wabunyemeje ako n'ubwa mbere nkumvise. Ntago naye nkazi kwako ni kwa kuri nyine muratekereza tu. Aha, impamvu nagutangije ku bintu bijyanye n'iby'isi irangira ryayo Los Angeles irashya mu Rwanda turi kubona ama video y'abana b'abakobwa bambaye ubusa ngira ngo wamaze kuyabona. Ira video ubundi wabonye bimeze gute Clara? Cyabira bintu naga ari ibyo. Kuko ngewe nagize amahirwe impamvu nagushatse nta yindi. Uri umwe mu ba mama bashobora kugira inama baba influencer. Hari icyo wahindura ku muntu ku gitsina gore cyane bitewe nuko ibyinshi uzuvuga kuri TV yawe kuri channel yawe ya YouTube
Clara TV show hari icyo benshi bakuramo barakubona buri munsi impamvu mbikubashije twabonye witwa Emeline ni umwana w'umukobwa na bagenzi be babyina bambaye ubusa bira bintu byakweretse iki niyo mpamvu natangiye nkubaza ibyisi irangira ryayo byanyeretse ko u Rwanda narwo bashaka kurugira urundi ko biriya bintu ntago byagakwiye nyine umva tubiya ibintu tubibona mu bindi bihugu sibyo mu bindi bihugu kureba ubusa bw'umuntu ntago ari ibintu biri big deal ariko urumva mu Rwanda iri kubona umuntu w'umukobwa yambaye ubusa noneho hakazaho no kuba ari kwikoresha ibintu ashiramo ibintu by'amacupa n'ibiki ukabusanga undi mukobwa ari kubwira undi ngo ngwino nguhe umva ari ibintu biba biri too much so rero ikintu nyema mbona birasaba ko abana b'abakobwa rimwe na rimwe nibyo njya mbwira abantu nago turi kuri social media abantu bajye batureba barebe ibyo baduha ariko niba kadufatireho ibyitegererezo niko navuga kuko urandeba ariko ntago nzi nshobora kuza mvuga neza kandi wenda ndi umuntu mubi nshobora no kuza mvuga nabi ariko ndi n'umuntu mwiza sibyo bitewe n'ikintu ushaka kwigisha abantu ariko urumva hari umwana ushaka kureba uriya muntu yaranamukunda akavuga ngo umukobwa mwiza ariko nawe agahita avuga ati niba uriya mukobwa yarakoze ibi why nge ntabikora bivuze ngo niba uriya mukobwa asa kuriya akaba yaranze abahungu baramubabaje nanjye bashaka kuzambabaza so niyo mpamvu rero nanjye ngomba gukora nk'ibyo Emeline yakoze so rero nicyo kintu abantu bakwiye kwigiramo dukwiye guhinduka tukagira ibintu dukura mu buzima bwacu sibyo tukagira ibintu dukura mu buzima bwacu tukavuga ngo uriya muntu niwe yakoze ibi nibi okay ni bibi yego wenda nitumutera amabuye kuko rimwe na rimwe twege ibintu dukora hano nakazi sibyo turi gukora akazi ariko hamwe no gukora akazi tugomba gukora akazi tunabwira abantu ese nukubera iki ibi bintu udashobora kubihinduzamo ibindi bintu byiza ushobora kuba umukobwa mwiza ukaba wifotoza amafoto meza ataraye ubwambure kuba uri mwiza ntabwo bigaragara ko wambaye ubusa ushobora no kuba wari mwiza wambaye wakwambura umuntu agahita abona uri na mubi ugasanga ubwo bwiza bwawe uri kubutesha agaciro wajya ubona hari abantu benshi bandika amakomenti ubwiza kenshi bukunda gutandukana n'ubwenge ibintu nk'ibyo nyine ese uriya mukobwa si mwiza si umukobwa ufite ikibuno abantu benshi bajya gukoresha surgery ndetse nawe yarayikoresheje oya nkeka ko yatabikoresheje aba yatarikoresheje se ibyo bintu abasaba abahungu bashaka afite ibintu byinshi abahungu bashaka muri face ni mwiza afite ikibuno cyiza n'umukobwa nyine ubona atari mu bipe ariko se niba nyine ugiye kujya muri bintu ubwiza bwawe nago niba bwari buri kuri 80 wenda ku ijana urahita bumanuka bujye nko ku 10 ku ijana ari n'umuntu uhita ufata nka 0 ku ijana bitewe n'umuntu ukuntu afata ibintu niyo mpamvu rimwe na rimwe ukunda kubona abasore bishakira abakobwa nta muntu mubi ariko nyine bari aho ngaho tubavuga ati uyu nguyu wenda za mama w'abana banjye kubera ko uyu ni ukumuzana n'undi akantera stress icyo ni icyambere ikindi n'abana banjye bakagira uburere bubi yego sinzamurwanira n'abandi sina kurwana urumva igiye gushaka urugo ntabwo ugiye mu byo kurwana n'undi abandi kuko nawe ugiye muri competition washatse umuntu ntabwo ukwiye kujya muri competition ukwiye kuba ukora ibintu byawe ariko urumva uhita uvuga ngo abana banjye nabo nibamera gutya nibagenda gutya na gutya kandi urumva mu bana bagomba hari igihe umwana ashobora gufata icyitegererezo kuri mama cyangwa kuri papa abenshi bati Ishanga ni umukobwa navuga ko yamenyekanye ntabwo yarazwi muri iki gihugu ariko n'umwana watangiriye umurimo we muri korali Nyamata ndetse amenyekana kuri concert de Ben yari yakoreye i Musanze benshi baravuga batari ko se ni gute uyu nyine umuntu from nowhere abastar mu Rwanda aba yaratangiye arwana nabyo urabizi nta mustar upfa kuza Clara watangiriye ahantu handi uyu munsi uri gukora ibintu byiza ariko benshi bashatse kuvuga bati genda de Ben warakize wararokotse nahoze ndeba buri kantu na buri nguni nibo babikinnye ati de Ben wararokotse kuba utarakomeje kuba inshuti ya Ishanga de Ben ari kibazo ari guhura nacyo de Ben ariko ntabwo ari inshuti ya Ishanga ni kumwe abakobwa nyine bashyira bakajya kwifotoza n'abantu kandi Ishanga aravuze mu kiganiro yigeze gukora ko de Ben ni inshuti ye oya ni bimwe abakobwa bikina ni inshuti se gute harandi hantu ugeze umubona nase nawe sibye kuri iriya foto ni kumubura buri bintu avuga akavuga ko ari inshuti ariko ni kumwe umukobwa ashobora kuza akifotoza oya ni kumwe umukobwa bakunda abastari ukajya ahantu kubera ko abantu bagiye kuririmba ahantu nka nawe oya ibyo ntago ari ibintu byo turi buze kuburanaho nawe meranya n'abavuga ko bari gusebya Ben oya nukumusebye nago de Ben yaraziranye n'ura mukobwa pe nubwo baba naziranye ni kuzira erega hari ibintu twitiranwa hari ibintu twitiranya nako sorry nk'ubu dushobora kuba twahuye wenda tuvuge n'urugero tukaba twakora ikiganiro ariko njye nawe tutari inshuti sibyo
nkajya mbwira abantu bose ngo turi inshuti tuba turi inshuti se oya ariko urumva wenda dushobora kuba inshuti nyuma ariko wenda nk'ubu njye nawe tutari inshuti n'urugero ariko urumva ko ntabwo tuziranye bihagije yego oya we n'urugero nyine ndi gutanga ntabwo mvuze ngo wenda njye nawe ntabwo turi inshuti turahuye njye nawe cyangwa se nkahita mvuga ngo ukorera ikinyamakuru runaka ndagusuhuje duhanye nimero ukajya ubwira abantu ngura n'inshuti yanjye wabona kuri televiziyo ngura n'umucamo wawe byatari ngo umve byose akaba ngo birarenze urumva si twayaga tubibona se ugasanga wegeranye n'umuntu kubera ko hari ifoto bifotozanyije cyangwa yahuye nawe ahantu yabona televiziyo agatanga umva ngo reka nitanamuhamagara ngo ari mu kiganiro ngo urebe ntabwo ugiye ibara si ibyo bintu ubwo si ubwo bintu muri kandi telefone wenda atanayifite no muza usanga natwe tujya twitiranya ibintu ukaba uziranye n'umuntu igihe kinini kandi munaziranye pe ariko mutari inshuti ahubwo keretse niba baziranye igihe kinini akatari inshuti ariko ibintu by'ubushuti mujye mubyitondera inshuti ni ukuba njye nawe Blaise nshobora kukubwira ngo supporting ikintu runaka ukagikora inshuti ni ukuba ushaka kumbwira ngo wenda ufite abana ukambwira ati wanciriye ku bana banjye ukabamfatira ukabangereza mu rugo sibyo nkabyumva atari ibintu nkugoyeho kandi akaba ari ibintu atari ibintu nkoze kugira ngo nkwereke ko wenda mfite imodoka cyangwa iki n'iki sibyo ni igihe cyose ushobora kuba uzi ko ushaka kunyambaza nkagutabara cyangwa se tureke no gutabara nuko bizi neza ko nawe ubyimva ko umuntu ari inshuti ariko hari igihe tukenshi tujya tubyitiranye natwe ubwacu tureke nawe witiranye umuntu ugasanga umuntu muziranye igihe kinini ariko atari inshuti yawe ntabwo twavuga ko ari inshuti ubwo icyo kirasobanutse njyewe nari nanabimenye namenye ko abenshi urumva havugwa menshi wowe ugahitamo ibyo ukeneye namenye ko Ben n'ubundi bamubeshyira abafana umufana wawe wa Clara TV show atandukanye n'inshuti yawe so bisobanuke abari kubyitiranya ikindi kintu abenshi bavuze bati umuntu koko waciye muri korali akora ibintu nka biriya gute nahano ni gute korali no kuba umuntu yakora ibintu nka biriya no kwikinisha ariko by'indengakamere ese nta pastor ushobora gusanga yikinisha nta pastor ushobora gusanga yirirwa tubwiriza kandi yikinisha ibyo nta hantu bihuriye kuba uri muri korali bitandukanye no kuba wowe uri umuntu ufite ubumuntu ushobora kuba uri pasiteri ukica ushobora kuba uri pasiteri ariko urumva ubwo icyo gihe ntabwo uri pasiteri wemewe ubundi iyo tuvuze muri korali none se aracyari muri korali ntabwo akiri muri korali ntabwo mbizi nese aracyari muri korali erega wowe cukumbura wowe yahoze muri korali ariko ntakiri muri korali niho yakuriye ariko ntakirimo nta mafoto ndayafite akiri muri korali se yarabikoraga shange kaka ntabwo yavuye muri korali araruka nyine satani ubwo yaramutangatanze icyo bivuze isi Clara niki cyatuma umukobwa agera ubwo afata icupa akaba yarishyira mu myanya myibarukiro ye nyine ni ukuba umuntu yataye umutwe ntabwo uransobanura gusobanure gute se ushaka gusobanure gute biterwa n'iki kuba ibyo ari byo byose kunyurwa kubaho abenshi nabonye babigereranya nabonye social media byose nicyo kintu kiri kuvuga impamvu ndi kukubaza iki kintu uri igitsina gore niki cyatuma umuntu w'umukobwa cyangwa se w'umudamu ashobora gushaka ikindi gikoresho runaka kigakora akazi umugabo yabakora ukuba yataye umutwe nta kindi pe kubera ko nta kintu gishobora kuruta ni ibirayi bidafite inyama ntange ubizi inyama sinzi tujye twiganira hari benshi babigereranyije no kuba atanyurwa n'igitsina gabo rimwe na rimwe wumva ushobora gusanga ari depression sibyo cyangwa se ugasanga ari bya bindi abakobwa nyine bumva ari ibintu nyine by'ubunyamujyi kuba yumva yakora biriya bintu ari ibintu nyine biri fan urumva ariko biriya bintu ni ubujiji muri make ntabwo ari ibintu by'umukobwa w'u Rwanda yakaba yafata agashira icupa rye mu myanya yiwe y'ibanga abenshi bati abona igitsina gore ngo yadusebeje niwe wisebeje ntabwo yasebeje igitsina gore kuko igitsina gore cyose kishiramo icupa ariko ngabo mwagatukisha bose ariko ibyo bintu mwagatukisha bose ubu umugabo niba mubona yambaye ubusa mu muhanda agenda yambaye ubusa bivuze ko n'abandi bagabo bose bagenda bambaye ubusa niba umugabo atarera abana bivuze ko n'abandi bagabo batarera abana ntabwo ibyo bintu ngenda mbyemera buri muntu n'icyiciro cye niba wasebye niwe wisebeje sibyo ahubwo abana aba yasebeje buriya ni umuryango we kuruta twebwe abagore sibyo twebwe urumva ahubwo bayadutera isoni we oya tugira isoni ugira isoni ukavuga utari kumana koko ibi ni biki ariko ntabwo
ntabwo bivuze urababara ahubwo wenda cyetse tuvuze ngo twababaye ariko ntabwo bivuze ko abantu Adamu bose bakoresha amacupa ariko umubyeyi wese umukobwa wese ufite ubumuntu yababajwe na biriya bintu wabonye zira video. Ese ubundi Clara hari ingaruka ubonamo kuba yakoresheje icupa kuko ngira ngo mu bihugu byateye imbere hari ibyo bita ngo sex toys navuga ko ari byo bifashisha mu kwishimisha ariko mu bijyanye na sex. Kuba yakoresheje icupa amafuti nayahe yakoze aye makosa kugira n'abandi bigireho ubahanure bamenye ibyo nta makosa kuko se arantu akwiye kugiye nyine icupa gusetsa nta macupa tureke n'icupa niyo gwa bagiyemo ibisanzwe bigomba kuba birijyamo ntago bikwiye kuba bijya no ku karubanda sibyo nta makosa rero urumva nanyine nikakuntu umeze nyine nk'umwari muri kubaza ibintu uzi ariko nta macupa arase kubizi yajyamo icupa. Clara uri hano kugira ngo wigishe urubyiruko urumva ikintu rwabonye biriya bintu bakaba bamwigana. Of course nicyo kintu turi kubwira abantu sibyo hari ntabwo akwiye kugira icupa kandi ubwo waba uri umudamu ubyemerewe ntabwo ukwiye kuba wifata video uri kugaragaza ubwambure bwawe uri gushama ibintu biteme. Hari abantu benshi usanga ngo n'ibitoki barabikoresha ngo ni na za kokombure ngo ni na karoti uruvye n'ibintu ushaka guteza ibibazo ugasanga ibyo bintu uramutse ubivuniyemo ubuse bivunikiyemo nanjye ubwo nicyo kibazo cyangwa bigaheramo. Ubu wajya kubwira muganga ngo ibintu ngo byagenze gutya na gutya na gutya nako kombure igiye igahera yo pe ase yavunika ikivunika ubwo abavugaga bati imyanya myibarukiro ye ni minini nawoze mbona kuri social media nicyo kintu arabona oya by'inyaruko by'ibinini n'ibiki byo ntago tuvuze kubijyamo mbese byatewe n'iki kugira byatewe na nuko bageranya n'ibyabo sibyo buri muntu aba afite uko ageranya n'ibintu simbizi ari byo kuvuga ngo ibinini cyangwa mbabarira umva ariko mara cyagora uru Rwanda narwo rusigaye ruteye ubwoba. Hari n'umuntu wavuze ati mbega ati mbese yigiriye ubwoba uwo mugabo aya ese buri ubona wenda ni nko kukwibariza uriya mukobwa waba wagaragaje biriya bintu ubona yaba kubona umugabo byoroshye bagabo se ko waba hari umugabo ushaka kubona akabona ahubwo niwe akeneye hari umugabo ushaka kubona akabona niwe akeneye ari bisanzwe hagahita avuga turiya ngenda abona ibintu nabonye hari yari sawa ahubwo icyo ngomba gukora ni ukumuhindura yamubona da n'indazibona abagabo ni indangamirwa sorry ndazi ikibaho ngo ni indangamirwa ariko sinzi umuntu wazanya ku kantu k'indangamirwa ariko kabisa indaya ryari rivugitse nabi. Abandi bati Emeline umuco byo nabyemeye birajyanye nta mwari w'u Rwanda wambaye ubusa nta ubaho bavuze ngo yambaye ubusa ese nta bwambaye nyine oya wanga atarakoze ngo imigenzo ya kinyarwanda n'umuntu wabonye se byarabaye cyabonye bitarabaye ariko ndakwiyamiye urumva nashaka kugira ngo ubitandukanye je nabonye nta kibazo afite nabyo nge ubwo niba wabibonye se ko nta kibazo afite uri umugabo nyine ubwo nabonye ko ntacyo ubwo ntacyo ubwo wabonye ameze neza wabonye ameze nkande ugereranyije nabuze nta numwe nzi kandi Clara ese wowe ubikiganira ukuntu kukizana cyane babari umubwire ba ese ndakizana miki ubuje gufata umuntu mugereranye n'undi none se wowe kuri kuvuga wabonye nta kibazo kandi ni wabonye nta kibazo vuga ko hari ibindi wabonye uragereranya uvuga uti unararibonye mbwiza ukuri wabonye bimeze gute ndi umumama se ngiye ndireba wandavuga ari we ari nge nanjye nabonye ameze neza pe usibye icupa nyine yashizemo ariko ubundi nta kibazo benshi bakavuga bati uriya nta wamushaka ngewe nabonye uriya nta kibazo afite pe oya kumushaka byo nta bihuriye uko bazamushaka keretse we nadashaka ushakwa ariko kumushaka bazamushaka ahubwo ikibazo tuzamenya wenda ni igihe urwo rushako ruzamara wenda bityo urumva kandi n'abantu n'umuntu wisugera arakora ubukwe akadivorce sibyo ariko kumushaka rwose bamushaka ese Clara ikintu yakoze kibi nago bikuraho ko ari umukobwa ikintu yakoze kibi nuko ahindutse birashoboka ko umuntu ashobora guhinduka nahinduka arakava muri biriya bintu birashoboka ko rwose byagenda neza ese Clara umugabo aramutse akoze ibintu nka biriya umugabo wawe asohoye amashusho
y'urukoza soni aniyerekana umugabo wandi ndavuga umugabo future husband ntago mwari mwabana oya ndavuga wowe wenda tuvuga umuntu aje kugutereta ariko aranagusezeranya ubukwe ariko ubonye ma video yari gusambana n'abakobwa barenze umwe bimeze nkuko ngira ngo wabibonye Clara bamwemera ayo ma video yasohotse mbere y'ubukwe niburaho iminsi 2 urumva ngewe ukuntu bimeze kwa ko nge nashatse sishobora kubimenya kwa ko ngewe ubundi umuntu amenya ikintu kimubayeho nibwo umenya ngo ibintu nabyemera nibyo umenya ngo ibintu nabyemera cyangwa se sinabyemera ubundi kandi ikintu kibazo kiri buze kubaho hano hantu gukora mbona ibiryo imbere yanjye biraza kuba bitandukanye cyane reka ibiryo tube tubiretse tuanze dukora ayiwa hariya niba yita muri Antoine dusigaje iminota ingahe dusigaje iminota mike ihanganye so dusigaje 2 impamvu rero nkubashije gutyo hari benshi bashobora kuvuga bati nge sinashaka umugore wabyaye nge sinashaka umugore werekanye imyanya ye y'imyibarukiro byinshi cyane bimeze urumva n'amahitamo nyine y'umuntu urumva ubugomba guhitamo hari umuntu ushobora kuvuga ngo sinashaka umukobwa wabyaye sinashaka umukobwa udafite mama sinashaka bibaho sinashaka umukobwa wo muri uriya muryango bibaho hari abantu benshi bakora ibyo bintu sibyo akavuga ati sinashaka umukobwa ufite uriya muryango wenda bakennye nibyo nashaka kuvuga so rero urumva buri muntu wese afite amahitamo ni nayo mpamvu uba ugomba gushaka umuntu wowe wumva wiyumvamo kuruta gushaka kubera ko wabonye ko bakubwiye ngo kira cyane nikiza uriya ni mwiza ariko we bitakurimo ni mwiza ariko we wabonye ko ari mwiza cyaba ari kubikubwira nyine ni byiza gushaka umuntu kubera ko ni mwiza ariko ni mwiza kubera ko wabibonye cyane kubera ko babikubwiye Clara operation itegura ute operation na operation iri mu gihugu utazaza urangira tsera tubwiye ko ibintu byo kujya tuzana ibya operation never ni bibi kandi tujya twumvira oya na operation twese turabaga uri kubyitiranya nje navugaga kwa kundi ushobora kwicara ukavuga uti Clara ngiye kuvuga kuri Blaise wenda urumva nakana abantu bazanye nyine ka operation nakana bazanye ka operation nyine gatuma wenda abantu bavuga bati ibintu nyine birashyushye n'ibiki ariko na bintu byatari byabaye ngaho mbwira iyo uri gutegura content uri buha abantu ubundi utegura ryari kenshi ngewe Clara nkubona saa 7 z'ijoro kuri iyo ndi gukora ibyanjye nkora iyo mvuye muri YouTube ko mfite ibindi nkora uburi online kenshi nakubwira ni kutaryama utindi gukora ubundi utegura content ryari ibintu byo gukora ryari kenshi ngiye niba umbonye ndi kuri nkanuze wenda nka sasa kuri WhatsApp ubundi sumbona ryari keretse nijoro ngiye nijoro nibwo nagiye kubera ziriya nuze zari zasaze ntabwo nyenye ngisa saa 7 z'ijoro nkanuye ariko ibintu byashyushye urumva boherezaga ama video nkavuga ibintu birakaza ari ukuntu rero tujya muri saro ngo utaza gukangura umugabo aryamye abagomba kuba afite akazi mu gitondo kikongeye nkora igihe cyose nshakiye ariko urumva nawe ubugomba kugira ngo urebe ese nzaza guhera kuki nze kuvuga ibintu nanjye nabonye biraza kuza kugufasha ariko nta mugore wo kuryama undi saa 7 se waba uri gukora icyo waba uri umuzamu se nta kazi ngiye nkora kageze saa 7 abenshi bati Clara ni mwiza cyane ndi umugabo we sinakwemera ko akora kuri YouTube cyangwa aba exposed abagabo benshi batazamutwara cyangwa se n'ibindi byinshi ubimanaginga gute ibyo bintu ibi bintu ni ndabikuvuze cyane wowe ari umuntu nsoma comments nyinshi mvugana n'abantu benshi batandukanye bari ibiganiro byawe nago nta muntu urabikubwira ngo ari umugabo wawe na Emilia yarabimbwiye aba ari umugabo wawe ntiyakwemera ko uba exposed abandi bagabo batazagutwara ubimanaginga gute ibyo bintu umuntu wenda ibyo ngibyo nubwo ntarabibona urumva ibyo bintu uri kuvuga ntago ngenda ndabibona umuntu yabivuze ariko kuba waba uri mwiza nago ushobora no kuba uri mu rugo ugakora ibindi bintu bibi hari abantu se tujya nago bibuka ka video twiye kubona ko umugore wo mu ADPR kashishikanya barimo baramukwakwanya yari tazari urumva none se uriya mugore yarari kuri social media ariko twe tumuzi ariko yese amenyekana kubera ya mpamvu rero ibyo bintu nta bihuriye wora bi maintaining a fresh nta kibazo ngewe gute se kuba bavuga ngo wenda ngo naye ndaza kujya muri ibyo n'ibyo n'ibyo umuntu niwe ugenga ibintu byiwe nanjye nindangara nyine ubwo bazandangaza nindangara bazandangaza abagabo iyo urangaye barakurangaza iyo utumbereye aho uri kureba ntabwo ushobora kuyoba ariko ubwo nyine nawe niba waganaga niba najyaga mu rugo nka leta mura n'umuntu agahita ambwira ati hano uko hahiye imeze bite kandi afite na gahunda wenda n'umuntu mu rugo
hari ibintu ngomba gukora mu n'umutware nkahita mva mu rugo ntanamubwiye ntingiye aha bimeze gutya na gutya urumva buri muntu wese agira ukuntu abaho sibyo agira ukuntu apanga ibintu bye ariko ubu nyine urangaye barakurangaza kandi hano kuri social media urangaye ni ugukora inkuru ni tayari breaking news ubusigaye byita breaking news ese ntabwo ari inkuru usigaye uka breaking ura breaking ese nibyo nakubajije ari akantu utansubije utegura gute Clara nyine ntago nshika kubijyamo byose atagira ukwigana hari umuntu ushaka kuba Clara wenda oya mfite ukuntu ntegura njya sinzi n'ukuntu ntegura ntago utegura ninjoro nyine oya ngiye nago ndara nkora nabikabije byatari oya gusa ngo ndi gushaka ngiye kuzajya bafite umuntu ubuzajya uri kumbaza gutya nibyo byiza nibyo bizabi all right Clara ahantu rero ukorera harimo ibigusha ibishuko ibigusha by'ibiryo ntabwo wambwira ukuntu ibi bintu bihumura niba ari muri Antonio niba ari biki byo vugisha ukuri kuri Antonio abantu bajye bahaza ukorera ahantu heza so twikomereza rero ngira ngo reka tujye kuri page yindi itandukanye nandi kukubaza uburyo uteguramo abana kugira ngo hari ureba Clara akavuga ati ariko ngiye nindangiza kwiga nzaba umunyamakuru nka Clara TV show ngiye nkora ibintu nk'ibye wabagiriye nama oya kirazira kurebera ku muntu ujya role models babaho yego ariko ntago urumva se yarebera ku bintu byose ushobora kuvuga ati wenda Clara akora igihe kinini kandi ari wenyine kandi agakora wenda icyo ngiye nicyo niyiziho wenda kiri special cyane sibyo kuko abantu benshi biragoye nyine gukora uri wenyine yego nicyo kintu nzi nyine niyemeje nkavuga ngo umuntu yaba hari urumva yaba adahari ngomba gukora nicyo ngicyo ese ubundi idea ya YouTube kugira ngo uyizemo byagenze gute Clara idea se ubiceho wihuta cyane oya ariko idea nayigiyemo kubera ko nari mbonye nyine ari akazi nk'akandi ngiye ko ntabwo nabijemo kugira ngo nyine ngo mbe umustar ngo nyine ngo ntwike oya urumva ntabwo nabigiyemo kubera ko nyine ngo ngomba kuba umustar ngo ibiki n'ibiki nayo mpamvu ujya ubona nyine ngiye nkora tu ngiye ni akazi ngiye YouTube itarimo n'akazi urabona mpamvu utajya umubona nyine nagiye ku zindi platform nyine ntazi uburyo zihembwa cyangwa iki ngiye nyiriho kubera akazi uriho kubera akazi naravuze niba nshobora gukora iyi business why ntakora n'iriya business kandi mbona ifite amafaranga kandi YouTube isasubiza ko ifite amafaranga karyoshye ibintu byagenze neza ubu urayampaye urampfumbatisha ubu ndayagwaye ahubwo mana yanjye sinzi ukuntu ibintu bimeze ariko nanjye urishyura fagitire canigabura uramfatiranye caniragabura niyo canigabura yonyine ariko reka nkubwize ukuri hari umuntu ugiye kwiba ikiganiro barakinyima mana yanjye we arakwandikira mesaje kuba akosha cyakoze ni izina ry'Imana umuntu watereta akakwanga sinzi urwango yaba urakabya uzakaza ariko ukunda akazi ni byiza ni byiza ntabwo nyine ndi kubikubwira kubera ko nyine ari bibi ariko nyine uzakaza ubundi hari abantu atavuga ati niba yabyanze nyine yabyanze reka mbyihorere ariko bro ako ni nabyo ubanza iyo ubuzi ni iwanjye wari kuhita uhazwe nagombaga kuhagera nkaramutsa n'abantu bariyo uzi ko yabwiraga ngo ngo mbwira ahantu utuye neza ngo ngiye ngo ndaje baparike ariko ni nabyo ariko uzi gushaka ifaranga wa mwana w'umuhungu niyo shuwa deal kwita umwana usura umwana wundi wowe uri mukuru ndacyari muto ave so nandi rero kwibaza kuri Donis umwe mu basketball beza ariko uyu munsi ni ibintu bijyanye n'ibintu bya hariya hasi gusa oya ntago ari South Africa so je nago nibo bigeho cyane kuko ntago nubwo nabonye Snapchat bisa nk'ari izina rye ariko sinzi niba ari we so nibazaga nti ese kapo yabo yaraherutse gutera ivi mu minsi ishize benshi comments ziratandukanye bati uriya muhungu mureke n'uwa twese ndetse abenshi bati twararyamanye uharabikwa byo bibaho kandi ku isi niko bimeze nta byera ngo de cyase ntago ibyiza bihoraho wabyakiriye gute shana byakiriye ubwo nabyakiriye uriya mukobwa wakoze biriya bintu kigaragara arashaka uriya mutipe ariko umutipe ntago amushaka si ibintu byumvikana sibyara kuko urumva yararebye aravuga ati iyi gahunda ngomba kuzayigumana kandi asanga gahunda yo ntago ihari tujye rero twemera niba umuntu atagukunze jya wemera pe
niba uri kumwishinzaho turabizi ko abagabo rwose n'abantu boroshye kuri gahunda none umutipe utarashaka njye ntabwo uriya mukobwa namubwira ngo reka uriya mutipe ngo ibiki n'ibiki ahubwo ngewe namushakira icyo kugira ngo ikibi ni uko wenda byaba ari ibintu gusa nanone kumushaka harimo kwitonda kubana nawe harimo ko nakora niyongera kumubona azabyihanganira abavuga bati umugabo wa Katia ngo ni umwana abijyanye n'imiterere y'umubiri umwana gute ngo nta kigenda ngo babonye ngo ari umwana ngo ku buryo ngo atabahaza abo n'abakobwa izo ni comments abakuru batwereke turebe tugereranye ngaho mbwiza ukuri n'ubu usanga hari n'umuntu wandika iyo comment nawe atazi niyo bibera Acha ibyo ni ugukabye ese Clara wowe wabonye bihagije oya wowe nawe wambwira kuko ntago wabuze wowe mbwire ko je sinshinzwe kumenya ibintu byuriya niba bihagije bitahagije asha worera n'ububatsereka no kukugora ndubatse yewe wowe waranyuzwe waranyuzwe ni nabyiza abagore batanyurwa rero abagabo n'uva utakinyurwa uzagende cyangwa uzashaka icupa aho kugira ushaka icupa asha icupa ryo ryambabaje na n'ubu ndacyabitekereza kare ugeze kumbwira nawe ese icupa ko ryakobaje cyane nawe hari umuntu ugeze ari gusimbuza ko nawe nye ryakubabaje oya ni wewe iriya cupa se wabonye okay iriya cupa wabonye rifite ingano imeze ite iriya cupa ese ubundi biriya n'uburara nta kintu iriya cupa rishobora kukumarira ababihuza n'ikigare ni ikigare n'ubundi n'ubujiji n'ubujiji bwo kumva ko hari abantu bazi ko kubikirara ari ibintu byiza kandi ni ukuri kubikirara ntabwo ari ibintu byiza ni ibintu bibi cyane binaciriritse hari benshi banavuga bati hari abantu se wari ibirara kandi batabigaragaza kandi ari ibirara batuje gake gake akaba umuntu ari ikirara ariko avuga ati ko byenda kose wenda n'urwego ndi ikirara ariko ntabwo nshinzwe kwereka abandi bantu ko ndi ikirara ndetse ko no kubikirara atari byiza benshi ubwo mbavuga societe nyarwanda ndagira ngo utange inama ese kuba wakora amashusho uri mu guhuza umubiri niwo mwashakanye cyangwa se niwo muryamana ubwo abasambana bakifilma bose ndagira ngo bahe inama ibi ngibi biratuma umunyarwanda muri rusange ntago twajya gutera uburezi abandi tutibanjije ibyo bintu birakwiye ubifata ute ese ni ngombwa nkamwe mwanashatse kwanza mwebwe nk'abashatse mujya mufata mu mavideo gusa waba ugiye kwiyerekana ubwo koko niba ari n'umugore n'umugabo bajya bafata video ujye ubaza umugabo we niba yagusabye kwifata arashaka kujya yirebera hese kwa kureba kwibuka ari ku kazi akwibuka ari ku kazi kugira ngo bigende bite nabishaka se ari ku kazi uramusanga ku kazi abariho umubikorera ku kazi se haba ibyumba none se nyine urumva arashaka kubira mu kazi buri gihe n'ikihe cyacyo ntabwo nibaza ko umugore ashaka kubwira umugabo ngo reka dufate video cyangwa ushaka iki njye ahubwo nanabyutse nkasanga uri kumfata video ahubwo iyo ngiyo yaba ari ahubwo ibyo ngibyo yaba bikomeye kuruta uko sinzi mbyutse nkasanga uri gufata video nubwo twaba tubana ntabwo ibyo byemewe nabanza ugiye kwihande nabanza ugiye kwikoresha iki ahubwo uzi ko mugiye kuzatera abantu rwabo bakajya barara bambaye cyaba bakazimya amatara uzi ko abantu bagiye kujya ariko banangiye uzi ko ubusa muri iki gihugu bugiye kujya babukangisha abantu we ariko numvise nyakubahwa Dr Murangira Bitseri avuga ati ibyo bintu byo gukangisha abantu ayo mavideo n'ibigambure n'ibiki oya ribu nibigemo icyo cyo nicyo njye na actually njye nagendeye mu kigare cy'abandi nukuri kw'Imana byimeta sinari imari ariko man niyo mpamvu rero navugaga uwo bagira inama hari uwo nabonye wakomanse ngo reka ngo ubumbivuyeho ngo umugabo wanjye nukuryamana najimeje amatara biye nanu bihuriye urumva icyo gihe wari utari kwizera umuntu wawe ugomba kuko sinibaza nge uri umugabo wanjye uri umugabo cyangwa se umugabo wawe akagufata video ukajya kubona ukabona yagiyanze nge nagufungisha nge video yanjye mbizi neza ko ari we wayerekanye nyine ndi mu kuburiri bwawe ububuzi nagufungisha batanagufunza ahubwo ukanaherayo icyo cyo sinakikubabarira cyaba gitandukanye no kunca inyuma gutufata video nkajya kubona nkabona wayitanze cyangwa se iri hanze nubwo twaba twarakoze divorce bagufunga
nayanjye yose nayatanga ariko ugafungwa. ko nabonye igihano cyo kwerekana ubwambure bw'undi gikaze. None se ni igikaze kwerekana ubusa bw'umuntu tubira mpango. Reka. Mu Rwanda nago bimenyereye. Mu bintu nazira ibyo n'ibyizambaho. Je nerekanye video y'umuntu. Reka. Oya ntayo wakwerekana cyane ko wanacitse. Cyakora nzayakira. Arya baravuga ngo wacitse wambutse. Oya nese video nuso umuntu ashaka kugwa video se y'umuntu kandi itasarasaye. Rega iyi ngiyi nuko yacaracaye ahantu hose. Ariko hari izindi video abantu zihari kandi zitarajya hanze. Ngira ngo mukanya nabivuze uti ribu yakebuye abanyamakuru bamwe na bamwe aba bloggers bamwe na bamwe ibaziza icyaha cyangwa se bagenzi icyaha cyo gukoresha gusebanya ariko binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Benshi bashaka no kuvuga bati bararenganye. Wabyakiriye gute? Bande barenganye. Ndavuga nyine hari benshi baclaiminze baravuga bati reka ntago byari bikwiye ko hari abanyamakuru bakeburwa. Reka tuzakora ikiganiro cyo kuvuga nyine ko barenganye nyuma y'ibi ngibi twabonye. Urashaka ko twiganira ibya sexe gusa? Oya, ndi kuvuga twe tugiye gusoza ubu mfitiza ahubwo wowe kuki Aze kunyima makuru. Ndi kukubwira kujya kuvuga nyine ko barenganye. Nago igihugu nago gishobora kurenganya abantu. Kuko bakora ibintu kuko ari ukubarenganya cyakora bari kubakatira wenda nk'imyaka ingahe. Kandi igihugu nicyo kibereye. Rero barabakebuye wari ibintu utapfa gukinisha. Uni ari ikintu utapfa kuvuga se? Indeze. Wowe. Jese ubundi mvuga ibyo mbonye byose. Ngende bavugirije. Niko. Uni ari ahantu utakwerekeza mikoro yawe. Cyane. Nawe urahazi. So, dusoza rero. Impamvu rero ngubasha icyo kintu cyabo banyamakuru nuko nubundi ibi byaha ntago bafashe video ngo bayizane bayitwereke kuri televiziyo. Babikoresheje imbuga nkoranyambaga, babishyize kuri Snapchat. Umuntu wohereje izo video z'ubusa cyangwa umuntu wazipublishings urumva wowe nkawe Clara ari wo bishinzwe wakora iki? Sha namuhana naga bari byo namuhana bitari ukumana yenda byikirenga ko namuhana naga yaba ari byo niyo wabona umuntu nese kurana kumigira inama yamwerekanya hano hose wabibonye ikindi byahaye isura mbi igihugu cyacu reka urana ukwambika isura mbi ababyeyi no kwambika isura mbi igihugu cyacu. Ihanganishe ugomba mvuga imiryango yababa exposed bagiye berekanye imyanya yabo y'ibanga ubwo n'umuryango nyarwanda ni ukuvuga ngo Emeline Imana ibane nabo kandi ikindi nta cyaha nyine kitababarirwa tuzamubara ariko nabazahinduke sibyo nahinduke. Ese abavuga ko ngo buriya ngo byarangiye ngo Emeline gushakwa ngo kereka ngari umunyamahanga uvuye nka Burkina Faso. Aya ni umunyarwanda uba wifitiye mu mutwe w'abanyamahanga. Hari umunyarwanda uba wifitiye mu mutwe w'abanyamahanga. Ubwo ushatse kubivuga gute? Oya. Niba uvuze nyine ngo hari ngo ni mpaka umuntu hanze oya. Hari umunyarwanda ushaka kumunarega nabikubwiye akabona ni wakeneye nabivuze. Ergo sindi gusobanukira. Nkaba namubona ngavuga ngo uriya mugore ni wenyene. Yego, kavuga uti wenda zahinduka. Ese indangamiro ye nizubaka. Umuntu agenda ku muhanda ninde mu pasteri uzwi muri iki gihugu numvishe story ye ngo umugore babanye yamukuye ku muhanda amuguze. Bahita bihuriza. Ntago munsi. Aranahinduka. Ako shabyanashoboka. Ngusoreze gutya rero ni Clara TV show turi kumwe arasoza. Hari inkuru yaje ivuga kuri Dorcas na Vestine ubwo ni Vestine ishimwe ngira ngo Imana ishimwe ibintu nk'ibyo umwe mu bahanzi bari muri MI bavuze bati yakoze ubukwe mwibanga bukomeye cyane. Ngewe ntago ndabyemera. Nta foto nta cyabaye. Kandi ndaramuka nsanze atari byo. Iriese yinyereke barunzanira ya foto yinzanire nyirebe. Impamvu nandi kubivuga Clara nibi hari ubwo nibyo nje nkotinga igihe.com nkareba ngavuga nibyo ari byo byose iki kinyamakuru gifite ibintu gikora biri serious. Social media aba influencers benshi babipostinze ariko ngewe ntago mbizi neza. Impamvu nandi kubajije urumwe mu bantu bakora ama breaking news kuri YouTube kandi ugasanga sometimes nibyo hari ama video wagiye ushyira hanze abantu bagahita babona ko ibyo bintu ari byo. Iki kintu wacyakiriye gute? Ese ubundi umukobwa w'imyaka 20 tuvuge ni 242 nago bashakana? Bashakana.
siko ntabwo yabari mukuru cyane kandi umugabo we agikomeye sakomeye se mu gihe yiyangaje ko agomba kumushaka n'umukobwa akamwemerera kubera iki batashakana nanjye nicyo kiri kunshanga nabashakana ikibaho ubwo ni ukugenda ufite ibintu runaka ukurikiye kuko kenshi rimwe na rimwe abakobwa ibintu bibeshya ikintu uba ukurikiye cyane cyane nk'uriya mukobwa sinibaza ko hari ikintu aba akurikiye ko yaba atarakibona sibyo kuko buri kintu uba ukurikiye ku muntu wakawe profit akakigwa mutarabana kuko iyo mubanye se umuntu aba akiyamamaza hoya iyo watowe ubucyayamamaza se hoya ubwo utarabana n'umuntu wajya uta iPhone 16 wenda n'urugero ejo agahita kuguha indi ngira ngo nari nagusabye proof reka baziguhe Vestine ni umwe mu baririmbyi bahimbaza Imana hano mu Rwanda ku by'ubukwe ngira ngo mu kanya nibwo nari mbonye ifoto isohoka isa nkaho koko ari byo byerekana ko koko ngo yakoze umurenge mwibanga rikomeye cyane ariko nanone nkagira dute ko M Irene atarerekana cyangwa se ntacyo yabivuzeho igihe cyose amakuru yatangiwe ndetse abitwa Red Blue JD bavuze ko iyi ari inkuru y'ikinyoma kuva kare ku isaha saa sita wabyakiriye gute Frase buriya yaba ari ikinyoma aba nabonye hari umu YouTuber wabivuzeho nawe abyemeza kandi nzi ko nawe yaba abizi neza wenda ibintu yavuzeho ra sundi ubukwe hari ikibazo nta kibazo ahubwo kukibabuhisha ubukwe si ikibazo ahubwo kubuhisha ni yema ngo Vestine ngaratwite kurumva niyo mpamvu ngo banze ko kamera zinjye Naomi baravuze ko atwite ubwo reka useka tarabya byo kubarira abantu byo nta mpamvu ariko njye iyi nkuru kuko nta makuru menshi nyifiteho nta kintu nayivugaho cya danger ariko urumva birashoboka ko byaba ari byo gusa nyine byaba bitunguranye uriya mwana se yakundanye yiga oya nawe imbaza ibintu by'urukundo rwe harya amaso umwaka ari hanze nibwo akirangiza ntabwo umwaka urashira ntabwo umwaka urashira arangije oya Suisse yarangije 2024 hako birashoboka ko umwana bari ku ishuri ariko na fiance amusura twayikize gana muri quartier Burkina Faso barahuye bateburiye ariko abastari bahura n'abantu benshi ese ari gitaramo bigeze bakorereyo oya bakoreye ibitaramo ariko abantu benshi batandukanye si bigeze kujya nihe bagiye harya ntabwo mazi bigeze kujya i Burundi bajyaye handi bagiye i Burundi niho nzi ako sura mutipe cyane muri Zambia ura mutipe ura no muri Burkina Faso cyane wa Canada Canada se bigeze bajyayo Canada ariko Irene yagiye gucekinga ikibuga aragaruka wamenya se yaragiye gucekinga ikibuga gusa so ushatse kuvuga ko yaragiye gusura fiance ikibuga uriya atwara indege ho yaragiye kureba aho bazakorera igitaramo ko saru kwimwe cyo gitaramo rero ushaka gusanga ari ubwo bukwe yari bazabera ubukwe ntago tubizi niba ari byo koko hareka kubeshya saba visa ubaherekeze nawe umunyamakuru mwiza visa se ngewe ngiye bantumiye ako nawe nukajya uvanga ibintu umva bwije reka dusoze kuri Iris TV mujye mukora subscribe comment and share umusupporting uyu ni umusore ugifite amaraso ashyushye arashaka ifaranga urumva muyamuhe kugira ngo nawe batazamusimbuza ivi korakoze uransebeje sawa ndagushimiye cyane ukomeze uryoherwe n'umwaka mwiza ariko by'umwihariko tugomba nkuko nabikubwiye kugira na joints nziza every Friday tukajya tu breaking abantu baza kubona reka mbigusabire hano awe abantu ndakwiyamye kuko jewe urakuvema ideni wa ntago ari ideni yewe shana imeze uzwa yana ufite ideni waruhangayitse ni nk'umubyeyi uri kugise ubwo wemereye umuntu ikintu ubwo warakubwiye ntago ari byiza nanone Imana igumugisha ubwo uzabyare hungu na kobwa cyo nkwifurije rwose yewe ndumva mama bro yego nyine ndagira ngo wongereho murakoze cyane